Yo, Disney Yori, wabona atazongera kubona amahirwe yo kongera guhura na Nyambo. Ni Yori, wabona atazongera kugira amahirwe yo kuzongera kuba yabona amaso ku maso na Nyambo. Ese guys, urabona bitaba bibabaje? Ivuri hari nago tuzi ko ibyo bintu yatuma biba. Guys, nimba umukunzi ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wasigaye igitekerezo cyawe ndetse ube wihangana zo nomenzi 5 zonyine tube tuganira kuri filime yacu ibanga. Ese guys, kubona Eve yafashe hejuru hasi ku mitoma, ese ni Yori we uri hariya tuzi ko atazi no gutereta, murabona azongera kuba yahura na Nyambo? Ese ubona Eve uri hariya azabasha kumwemerera ko yongera kubonana na Nyambo? Guys, ni Yori arababaje, ariko turabizi ko byose biri kuba ni Yori ari wabyiteye. Ese ubona ni Yori azongera kugira amahirwe yo kongera kubonana na Nyambo? Guys, ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo cyawe kuri filime yacu ibanga. Ese ni Yori wamugira ihe nama? Ese Eve uri hariya we wamugira ihe nama? Ese ubona Eve na Nyambo bataberanye rata? Ese ubona ni Yori na Nyambo baberanye? Guys, nibwo umukunzi w'ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe. Eve we, turabizi ukuntu akunda Nyambo. Eve we, turabizi ukuntu yemera Nyambo byatanje. Ntabwo tuzi ko Eve yongera kuba yashira hasi urukundo rwe ngo ni Yori yongere arukineho. Guys, ni Yori we sinzi ikintu arakora kugira ngo abe yabashe kuba yegera Nyambo amusabe n'imbabazi. Kandi mbura umukunzi ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wasiga igitekerezo cyawe muri comments, tuganire kuri filime yacu ibanga. Kandi niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe, ubundi tujyane mu zindi bende sensus za filime yacu ibanga. Guys, aka ni Yori ko kashobotse, aka ni Yori kamubayeho. Ni Yori ntabwo tuzi ko azongera kugira amahirwe yo kongera kwegera Nyambo, ntabwo bishoboka. Kandi muri umukunzi w'ibanga, ndagusaba kugira ngo bagira ni Yori inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabasha kuba yegera Nyambo. Ese guys, murabona ni Yori bishoboka kugira ngo abe yasubirana na Nyambo biyunge? Biragoye. Ni Yori biramukomeranye muri zino minsi, ntahagaze ikintu yakora kugira ngo abe yasubirana na Nyambo. Guys, ivuri hariya we ntabwo tuzi ko yamwemerera kugira ngo abe yasubirana na Nyambo. Guys, Eve turabizi ukuntu akunda Nyambo zatanje. Ese guys, musabye agatekerezo gatoya, Eve ndetse na Nyambo ubona bakundanye ari byo bitaba bimeze neza? Ese guys, ubona ni Yori na Nyambo urukundo rwabo arirwo rushimishe kurenza urwa Eve na Nyambo? Guys, nimbura umukunzi ibanga, ndagusaba kugira ngo batange ibitekerezo byawe, ubundi tube twagendana mu zindi bende sensus za filime yacu ibanga, ndetse ube waba umunyamuryango wa filime yacu ibanga wuzuye. Guys, nimbura umukunzi ibanga, murabizi ko ikintu cya mbere cyaba gikenewe ari ukuba wakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndetse ikindi cya kabiri ni ukuba uri umukunzi ibanga ndetse unatanga igitekerezo cyawe ukuntu ubyumva n'ukuntu byakagombye kuba byagenda. Guys, rero ndagusaba kugira ngo ibyo byose ube wabikora, ubundi tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi. Guys, ni Yori we nubwo ari mu marira, ariko ibi byose turabizi ko ari we byiteye, ni we wabigizemo uruhare. Kandi turabizi ko ni Yori nubwo akunda Nyambo, ivure hariya turabizi ko hari amurenze. Ese guys, urebye filime yacu ibanga ubona ni Yori na Eve ubona ukunda undi kurusha undi, ukunda Nyambo kurenza undi, ubona ari uwuhe? Ese ubona ivure hariya adakunda Nyambo cyane kurenza ukuntu ni Yori yaba akunda Nyambo? Guys, ni mbura umukunzi ibanga, ndagusaba kugira ngo ibitekerezo byawe ube wabasiga muri comments, ubundi tugendane mu zindi benesens zose za filime yacu ibanga. Guys, rero niba n'umukunzi ibanga, ndagusaba kugira ngo ni Yori wacu, ikintu akenewe kano kanya ni ukuba wamugira inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabashe kuba yegera Nyambo. Kandi murabizi ko twebwe tubakunda cyane, murabizi ko kugira tube turi hano ari ukugira ngo tube tuganira kuri filime yacu ibanga, kuri episode ziraza gusohoka. Guys, rero ndagusaba kugira ngo bewe umunyamuryango wa filime yacu ibanga. Kandi niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe, tugendane mu zindi bene sensus za filime yacu ibanga. Kandi guys, nagutindiye kongere duhere ku indi episode ikurikira filime yacu ibanga. Murabizi ukuntu tubemera cyane, kandi narwe niba mutwemera, murakoze.